ama vubi icyo yahuye nacyo oya buretse gato banza wibutse abantu ngo rewe ubwiza bwa hoteli ibisambo byo ikipe y'igihugu amavubi acumbitsemo yaragize ngo nitangazo ryo kwamamaza nako rye byo turatwumva turatwumva ushaka kunyomuza kimwamwanya wagera mwamwanya uzi ko gena gibanje kwikanga ndabaneza amavubi ari muri boni konsili yihuye se ni y'ikigali se bari gutaka ubwo rero ibyo byatangiye bite byatangiye nyuma yuko hari bamwe mu banyarwanda bari hera South Africa bamaze igihe wa munywanyi wawe mutangazaji nawe yari yakohereje ijwi abandi banyamakuru batandukanye ati amavubi aryamye n'aba bakinnyi bari guhekerana wagira ngo ni muri interina ati abakinnyi baryamanye ari bane amavubi arikoroga depe yaramanutse ajya nshaka za drone bahera hejuru bahera mu mujyi berekana uko umujyi umeze barazuminga baragenda binjira muri hoteli bafata abakinnyi bati mwinjire mu byumba barimo abagiye bakomakomeye baticara mu cyumba cyawe wereka abantu uko bimeze bajya gufotora mu ngo bajya gufotora bakamwerekana umukinnyi ari ku kamashini barimo ba jihadi ba dorufe bati nyabuneka erekana uko bimeze abasesenguzi nabo rega bati se ubu buriri bubyutseho umuntu umwe ko tubona ku buryo bucace babonye n'uburiri bumwe budashashe buriho nk'abantu nka busa naho buryamyeho benshi ariko bamwe bati kwera ibi byari bikwiye ko amavubi atuye umwanya ajya gusobanura ngo baryamye ari bangahe oya ajya kwisobanura iki nuko twitanye nesigaye ikwirakwiza ikintu cyose kikajya yo ntago bitaba APR Football Club ubwo yajyaga muri Mapinduzi Cup yarahageze isanga Jorginho yari yagerageje kubukinga hoteli sibyo yageze urumva n'ishuranwa ryari rifite hoteli rya bemereye kubamo sibyo ariko yagera isanga nuko yari n'ishuranwa yarimo akavuyo urumva isanga n'imyanya bababwiye isanga abakinnyi ntabwo bafitemo imyanya kuko harimo abakerarugendo baba ngo baraza kugenda nimugoroba batarareye kuri ibyumba n'aya mavubi rero niko byabaye ibi ni ibintu byibaho mu buzima bwa Afurika Leonidas nta buzima wajyamo ngo usanga ari ijana ku ijana hano ubwo ari muri Afurika none se migahangaha ntabwo yatubwiye uburyo bagiye gukina bakajya barara ahantu hadasobanutse n'i Burayi n'aba banyarwanda dufite b'inshuti zacu bajya muri za Amerika n'ahandi hari igihe ukora umurimo ugasanga wenda nka Jean Paul Nkurunziza afite ahantu yibera wenda si ibyo mvuze cyangwa undi muntu X ariko arimo arashaka ubuzima nyine wanyuzaga mitoroshe ariko ntabwo ameze neza da wirobera amafi ubwo se niba yirari aho hantu hafi y'amazi yego tubanza twumva ikintu kimwe mutangazaje ikipe yabaye ni ikintu cyagikomeye ko nta mafaranga y'igihugu bari gukoresha ikipe y'igihugu ishobora kuba yaratayiminze amasaha yabwiye hoteli betarahuje kuko niko amakuru ava yavuga sibyo bavuga ko bageze mbere mu gihe hoteli yari izi ko baza kuhagera saa cyenda z'ijoro sibyo bo uze kuna wa Efuremu igihe twandikiye ni nka saa kumi n'imwe cyangwa saa cyenda z'amanywa avuga ko bamaze kugera muri uwo mujyi barimo ubu ngubu urumva Durban bashobora kuba baribeshye mu masaha sibyo aho kuba saa cyenda bababwiye bakandika saa cyenda nabi bigatuma ya hoteli ya myanya yabo iri bukedi batavanamo abakiriya babo sibyo bageze barabaranje aravuga ati mujye mu cyumba mwaryama muri babiri babiri sibyo nijoro turaza kubaha ibyo tuzabasubiza ibyumba ibyo hoteli yo kuba nziza n'ibiki byose turabibona ariko kuvuga ko abantu barari bane si igikuba cyacitse ku buryo ufata social media z'umuntu w'umunyamakuru wese wagiyeyo urumva ukamutegeka kujya live umwe abandi gupostinga uretse Jean Luc niwe mbona atarabikoze none se bari kuko batamwishyuriye bari yayo nyine bagomba kuyakora urumva bagomba abandi bose agomba kudefanda amafaranga abandi bose jya kuri Instagram y'abayingana ujye kuri Efuremu ujye kuyabutoye ujye kuyana Efuremu yarikokereje bose barikokereje berekana ubwiza bwa hoteli umva kantu Jean Butoyi yashyize urumva kuri stati we kubera ko za Instagram atazikoresha yifashishije WhatsApp ngo aha ni ho amavubi yacu acumbitse sha na kasha yagashyizeho oya ariko yongera ashyiraho indi foto ndacyari kuri Butoyi ati aha hantu ni heza pe njyewe inkuru y'igihe nshekeje ati dore ubwiza bwa hoteli y'abandi muramamaza hoteli y'abandi koko gihe njyewe numva none idiyo gukora ibi ngibi babiremereje babigize binini abantu kuba niyo baryama ari bane twebwe icyo dushaka ni insinzi ntabwo keretse uvuze ngo baraye ku muhanda babitaho baryama perezida agiye kubigoreka noneho uri uraza kumwumva ibyo wavuze ntabwo ari perezida ni visi perezida ni rishari none daze kamuvugeho amakuru uri mpanga ndakubwiye ngo yavuze nibuka mwamwanya n'igahini
neza ibyo mwamwanyaga turi ku ishuri ayi uhise wibuka wa Richard wo mugana mwamwanyaga none se mutangaza reka nkubaze ibyo uriya mugabo yatangaje ko nawe munaziranye uriya mu harya yitwa ndi rwabanye mureke reka kubwira ngo bataza kumwishira mugasangaje no kumwaje none se siwe watanze amajwi ariko nyine bireke siwe wikize hanze akazi ke nabo njye kumuvuga ariko nawe ngo afite amahoteli na za paritoma yashaka gucumbikira amavubi aho nibajije ibyiwe niba oya none se gusesengura byose ubundi byaturutse nawe duhinyuza mitoroshe none se kariwe wirakuriye niwe watanze voice note hari ibintu bari bamushyiriye by'abanyarwanda bagombaga kumushyira sibyo asanzwe atuyeyo ntiyatuye sibyo agenda agiye kubifata ese ubwo umuntu abantu baramenya arinde n'umunyarwanda utuyeyo oya n'umunyarwanda utuyeyo nyuza mitoroshe sibyo yasimbi shaka azina rye se aba yabyohereje bandi nibashaka bavuga amazina rye sinyavuga sibyo oya kandi nawe yarabiguhaye akavuga ati mutangaze nje nabyo aha nta kibazo tudukwite tuba n'umunyarwanda utuye muri Afrika yewe turaziranye ni inshuti yawe akora yo business urumva uwo yagiye gufata ibintu bye kuri hoteli barimo sibyo akigera kuri hoteli mugi urumva hoteli abakinyi murahura yo musango muziranye mukavugana na umuntu usanzwe mu mupira w'u Rwanda yabayemo sibyo kubona mukuru yakinyi umupira yabanaga n'abakinyi n'umukunzi wa Kiyovu Sport ukomeye Ronda Zaramuzi sibyo uyu mugabo aje kuri hoteli ahura n'abakinyi sibyo ndamuzi uramuzi mugara mfereze nago ziko agiye jamani tumuzi kwizera gusibyo nibyo none se bitwarega ntake none se hari icyo yishe mutangazaje oya ntabwo igize izina rya mugengo ryo kumusasa urumva umunyamategeko urumva byarangiye uyu musore agiye abakinnyi bamubwira ibibazo bahuye nabyo sibyo kubura abakinnyi bataryamye neza uje gufata ibintu bagiye bakuzaniye bafite iroro aba barabimubwiye sibyo wenda nawe yahisakira social media zigeze zihuta ashobora kubibwira umuntu umwe akabikwiza ku izahantu hose ati nange reka ntwike urumva byarangiye rero ibintu byose bikwirakwiye ahantu hose bigera no muri media z'u Rwanda abantu baravuga ati ntabwo ibintu bimeze neza ahangaha muri iyo sura y'igihugu bagombaga kubidefanda nk'uko bakoresha aba banyamakuru bagomba kwerekana ko ibintu bitacitse abakinnyi batarayeho sibyo ikintu Richard yasobanuye yanijugunye mu mutego yemeye ko abakinnyi baryamana ku cyumba ari babiri muratuma abantu babona batinganyira sibyo ariko ni ibisanzwe mu ma ekipe nasiyonali siko na za Argentine na za ekipe de France ariko yemeze ahubwo asanga ibyo yashakaga kudefanda iyo abidefanda neza avuga ati hano twasanze intuza hoteli none dasi ngo baraba batinga oya wizi yose niko biteye imyaka yose Lionel Messi yabanye na Kun Aguero mu cyumba kimwe niko bigenda nanyuzaga mito ahubwo abamudutanda turi simple urumva barabitandukanye kwa ngo bira bitanda babyegeranye bahita bitandukanye yabigoretse noneho yavuze ati icyo babahaye icyumba gifite na salon bibiri urumva ugasanga hoteli urumva ameze nka paritoma sibyo ugasanga nyine harimo shambure ebyiri ariko mugahurira muri salo mukamwaganira hoteli zibaho abantu bagenda bagacumbika muri hoteli igihe kinini ugasanga shambure zimeze gutyo zirahari sibyo aravuga ati rero icyumba kimwe gifitemo igitanda kiryamo abakinnyi babiri n'ikindi kikagira igitanda kikaryamo abantu babiri ariko bikamera nk'aho binjirira mu muryango umwe uca no muri salo sibyo yabona idasi kubisobanura ko ari abantu bane baryama mu cyumba yajyaga kubigoreka goreka ajyana he mwamuzanye akamwamwanya mukamwumva bayamutangaza yavuze ati ni ibyumba yavuze ati urabanza umwumve reka batata kumva ko namuhimbi kuko ibyo yatangaje ni ibintu biri ku mugaragaro avuga ati mutavuga ngo nk'iki ni hoteli usanga irimo ibyumba bibiri urumva uhuriye muri salo ari igihe umuntu avuga ukumva wenda akakubeshya ariko ntubivumbure ariko niyo avuga umuntu ubeshya uburyo umuntu uzi kubeshya ntibagomba gushaka ni kamarade kamarade yari kubivuma agatanya ukumva ariko Richard arabivuga neza ukavuga njye ndakubwira mu cyuho nta n'ubwo ijwi njye nari namwumvise eretse yari kumutunganya bravo gutuye niwe papa ni uwo ni iki mwamwanya ni uwo nguwo urumva rero none se mutangaza mbere na mbere turaje tumwumve byari bikwiye kunyomoza ntabwo byari bikwiye nyine kuri uru rwego ntabwo bari bakomeje kunyomoza abanyarwanda urumva
gushaka bya bindi byirimbe mwakoze gushaka kunyomoza none da bari kubireka gutyo none da wenda ikijyanye na public relation arakizi incident nk'iyi yaba abantu bakavuga ngo equipe nationale bayeho nabi delegation cyangwa se bajyanye nayo baga croise amaboko bagatuza ntabwo baceceka byanze kunze bagomba ku bakabwira Richard se akari bisobanura cyangwa kamarade we kamarade ni wari kuko Richard warabivuga rwose kumva n'ikintu ari no kumwamwanya uhita ubyumva uko hari igihe uwo muntu aho ugasanga yinaze mutego akabidurumanganya hari igihe ushaka ko abantu bose bagaruka kuri hoteli yawe ko ari nziza n'ibiki byose aho ugasanga ni ukuri akwije ko cya kintu ubwo cyo washinjaga muri iyo public relation wavugaga nta ntuse byari ngombwa ngo dore ubwiza bwa hoteli abantu bose tubatakira hoteli nkaho bimeze nka bya bindi byo wamuru wagiye mu nama twagiye baratwakira turanywa nyuma yaho turarya urumva nyuma yaho dukora inama ariko turongera tujya muri breakfast turarya reka tumwumve ishari amwamwanya ibyo yasobanuye ewe abantu bashobora no kugenda bambaye t-shirts n'iki ariko hano hari imbeho ariko mu byo munca make mwumeze neza uretse imbe hubuna irimo no kuvuga no gutuma mvuga nshize amaboko mitwagiye kubona n'abakinyi muri local birumvikana bose bari bababaye natwe of course na wari wishimye ariko ikingenzi so kuba baragusa ahubwo no kwinjira ku makosa aba yarabaye kuri match ya mbere ariko mwuko umeze neza abakinyi bameze neza bararyama neza ibindi bijyanye n'imibereho yawe bimeze neza nkuko mwabibonye na kibazo mu gukuri gihari kandi bafite morale morale iganisha ku kugira ngo makosa yose yakozwe kuri match ya mbere bayakosore kuri match ya kabiri kuko barabizi ko ibyabaye twarabibonye nk'abanyarwanda twese birumvikana nawe byashimishije ariko sinibwira ko n'ubundi nk'uko bitadushimishije bahubwo ntabwo byabashimishije kurenzaho ku inshingano zabo ntabwo bazubahirije reka mbyitene so bafite morale mu buryo twibwira ko twiteguye mu byukuri ibirenze ibyo twabonye kuri match ya mbere muri match ya kabiri so support yo kubaha cyangwa kubabwira ati dukeneye wenda morali yatuma dutsinda umukino wa kabiri ishingira ku mibereho myiza mubaha ngira ngo tubwiye naho ikipe y'igihugu yagereye ariko noneho ku rundi ruhando rahakomozaho wongera udukomoreze ese aba ndi mobilization irimo gukorwa niba ari n'abanyarwanda bake baba hano kugira ngo tugire iyo support iri off pitch yego urakoze ibyo uvuga nibyo nkuko nabivuze ubushize kimwe mu kintu turimo gukosora gikomeye no kureba environment mu mukinyi yabamo mu buryo buri holistic harije twibwira ko dushaka kumusora ku mukinyi mu buryo bwo gukibuga kumureba mu mukinyi nyine kuri match ariko match ijya kuba hari ibintu byinshi umukinyi akeneye ahatuye amasaha agomba kubona ibyo agomba kubona ku gihe ibijyanye n'imibereho ya haryama ushize natanze urugero rw'uburiri cyangwa se igitanda muri hoteli ko ari cyo kintu kirusha ibindi byose mu maro cyo kuba ari cyiza ariko by'umwihariko cyo mvuga niki ni ukuvuga ngo environment aba ari imigomba kuba ari environment ituma uruhare rw'ahatuye rutagira uruhare mu kuri resistance iyo hasigaye bikaba imyitozo ye bikaba iby'umutoza mubwiye ibyo rero twarabikoze ahantu batuye nk'uko bigeze no kubitangaza ariko nahitwa the capital Zimbabwe na hantu heza mu gikuri harimo hantu heza hano muri Durban kandi mu byukuri hari byose bakeneye ushaka gym ushaka swimming pool ushaka ibyo agomba gukora byose bijyanye na massage n'ibindi hari facilities rwose zo kuri 5 star class mu buryo nta kibazo cy'ingufu bafite ikindi cyo ibijyanye na morale ituma bashobora gutsinda turabizi ko ubushobozi bafite ni nabyo twanababwiye cyaje nkuko nakubwiye tujya muri local room iyo umuntu afite talent nta kintu musaba no kuba calm no kukurikiza ibyo umutoza amubwira so turiza tudashidikanya mu byo arimo kwizita zirinzo twabonye arimo kuvuga muri changement azakora ko twiteguye kureba match nziza kandi zaduhare zita zirinzo twabonye kuri match ya mbere yego ngo rero Richard ni vice president ushinzwe bya technique muri Ferwafa aravuga ati nyabuneka washinzwe ya je ni vice president ureba hanini bijyanye na technique shamupira we nubundi ara technique se nge nubugerega yavugaga nkumva ndi muri 2002 ndatsi nawe nahinduka
umuntu akunda Manchester. Ndakubwiye ngo ibyo yavugaga numvaga ndi muri 2002 rwose n'insubira. Uyu muntu akunda Manchester. None se ntacyo uri gutoramo. Afite agusase. Urumve byavuga bidasobanutse. Ndi gutoramo ibyo n'ubundi yavugaga muri 2002. Fite ubusesenguzi nk'ubwaye Timoje akubwira. Aho subwo ntiwabaye conservateur cyane. Uzakora nk'uwa Barisa. Ugaheza ingunu kanga kumva ko umuntu yahinduka. Urumva atari gushyiramo twa rokarumu. Ubundi ari kimwamwanya ari kimwe. Ngo ntanga urugero ni wangu gitano ngo sinzi buri. Ngo igitanda ni cyo kintu cy'ingenzi ku mukino. Nuko yagiye kurya. Igitambe ni imyitozo no kurya nawe. Nuko nicyo gihe yakagaga. Bo ariko iko tubyanzura nuko tubivuga. Genekereza ko niba hasotse inkuru nk'iyi kuri equipe nationale irimo iritegura umukino mpuzamahanga bagombaga kuri acting kure yaje sawenda ntibibe byinshi nk'uko babihaye umwanya munini ngo usange nicyo cyafashe umwanya munini komunika ari hagije ako kantu gato ariko n'ikiba ari cyo gifite ingingo nini ahangaha ntaho twumva nini uburyo abakinnyi bimeze ibyo bababwiye umwarumva umwanya munini ngo icyumba nicyo cy'ingenzi ku mukinnyi kuruta iyo recovery bakora ku rugendo bavuye muri Cote d'Ivoire bagiye muri Afrika y'Epfo ariko nabyo byari bikenewe nyine kunyomoza cyangwa se no gutanga amakuru y'uko bahinduriye byaje kurangira bagumye muri nicyo mutanga zagiye dusobanuriraga urumva bari babahaye ibyumba mbere yu donc basanzemo abandi bantu ahubwo ati mwe mwiyeranje barabaranja muri ubu buryo then nyuma turabaha ibyumba mwasabye uko bigemye icyumba kijyamo abantu babiri nkuko bisobanuye nyine niko byagenze urumva n'abakinyi barabyishimye so ibyo nta kinini rero biri budufata cye mutangazagi ndumva natwe twabivaho Ikipe y'igihugu iriteguye. Imyitipe y'igihugu iriteguye ubwo iby'imukino tuzabigarukaho ku munsi w'ejo cyane. Tuzabigarukaho ku munsi w'ejo twongera twibukiranye ikipe ya Lesotho ngiye anteye ubwoba. Nyuma yo kugorushora ikipe yitwa Zimbabwe ikayikubita ibitego bibiri ku busa. Byatumye akantu kakika ngo kanzamo ku Rwanda ashobora guhura n'imbaga. Yagiye no gukora draw muri Nigeria. Aha, yagiye gukora. Nigeria yarapfuye rakapopo. Ode zese wa mgenge sega ihamagara muri ihefu. Ozi kwa mukinyi wa ihefu yabanjemo. Waramaya. Yabanjemo ari kumwe no bita Kevin bazi wa Furam. Narabibabwiye mu ntase ku mukinyi wa ihefu. Yakibanjemo. Ejo twahura. Bamura ugenga bashinyi. Nigeria, Nigeria ubwo nayo tuzitegure neza kuri stade amahoro tuzayakuraho. Nigeria itozwa na Jorije. Banatsinda. Ariko ambwa binahera no kubatoza. Ubwo rero amavubi nayo myiteguro tubifuriza imyiteguro ibyo ntibirize. Na Kongo buraza byayigoye kugera muri Maroc abakinyi babwiye tabwo namwe mukanda akanyenyeri ntimukina ti namwe mwiyanda yande dore harimo n'abakinyi burayi mudufashe n'abatoza namwe murahe ti nimuje mutubwira ko muri abapatriot mushaka igihugu mugashaka prime mwe ndaga muzakitangira aka Kongo buraza yakoze amahano namwe wowe nakugiye namwe muri abagabo mwe Kongo mani bose ni bamwe namwe muri abagabo mwirwarize ibaze kubwira abakinyi ngo kwitike ndeje namwe mushyireho none se niba mushyene bo ari bununtu mawe nese igihugu si cyanyu kandi mutubwa ko mukunda igihugu basha ubwo nanzira ari gukanda kanyereka mu bibiri aha so ubwo nibyo rero hanyuma amavubi tuzagaruka ku munsi wejo tureba kubakinnyi uyu munsi nkuko mutangaza ajya bivuze ni myitozo ya nyuma ni kiganiro ni tangazo makuru mutoza akatubwira uko technically abakinnyi bahagaze nawe yarabivanze mashi heruka mwigisha wa Leonidas